Abayobozi nabonye barimo guhura, barimo barashakira umuti w'ibibazo bimaze iminsi mu miyoborere kugira ngo bongere bahuze, bashyire hamwe, Rayon Sport yongere imere neza mu miyoborere. Nabonye rwose ku munsi w'ejo ngo umubyeyi Paul Muvunyi ashobora kuba yarahuye na Tadeyo kuri hoteli imwe mu mujyi wa Kigali. Ngo barahura rwose, baraganira, bigizwemo uruhare na rafiki yangu Kamahirese Jean d'Amour. Uramubona hariya. Ndamubona Nyabugogo. Hari ikigo asigaye akoramo gishinzwe ibintu by'impu. Bakita uruhu rwanjye. Uruhu rwanjye. Rw'iwacu. Ejo bundi yaranatorwe. Uruhu rw'iwacu. Yongeye gutorwa nk'umuyobozi. Ngo ni uruhu rw'iwacu. Uruhu rw'iwacu. Bakora ibikorwa bitandukanye, inkweto, ibikapu. Bohereza no mu mahanga ngira. Cyane. Cyane rwose. Ubwo rero Damuru ngo nawe ushobora kuba wagizemo uruhare, arabahuza kuko bombi barabanye muri ya Rayon yatwaye, iheruka gutwara igikombe cya shampiyona ya 18. Bahuye rero, ntabwo tuzi ibyavuyemo, ariko icyo kwishimira ni icyari kigamijwe, ntabwo hari hagamijwe ikibi. Yego, ntabwo ari hagamijwe ikibi, ni ibintu byiza cyane byo kongera kurebera hamwe buryo ikipe yasenyera umugozi umwe kugira ngo ishakishe ibibazo biri muri ekipe n'uburyo byakemurwa. Bimwe mu byo nabashije kumenya rero, uvuyanga byiza biri positif, ni uko murabizi neza cyane ubu ngubu ikintu kiraje imbere ishinga ikipe ya Rayon Sport ni ukureba uburyo ibihano yahawe, cyane cyane kubera imyenda no kutubahiriza amasezerano kwa bamwe mu bakozi, byavugutirwa umuti kugira ngo mu kwezi kwa mbere nepo ubwo hazongera kuba hari isoko ry'igura n'igurisha ritangiye, mercato yo bita mercato hivernal mu rurimi rw'Igifaransa, ikipe izaba yakomorewe cyangwa se ibihano bizaba byavuyeho. Kuko mu bintu Perezida Tadeyo yagejeje kuri Muvunyi, yamugejejeho ikibazo cya Robertinho. Ndabona muri raporo y'inama ahangaha ariko kirimo. bimeze. Yamugejejeho ikibazo cya ideni rya Robertinho, yamubwiye ko bagowe cyane ideni rya Robertinho ndetse na Jalo. Murabizi ko Urumva, kuri icyo Axel avuze, Robertinho kukibizamo, muribuka ubwo Robertinho yagarukaga, bwana wa Ubyihutemo ariko. Fideli ari we uyobora, yaraje, urumva arakora mu ikipe ya Rayon Sport, ariko burya yahamagaraga umuntu nka Muvunyi bakoranye batwara ibikombe, urabyibuka bagirana ibihe byiza na Rayon mu matsinda. Urumva aramubwira ati: "Kuri salaire hari icyo ndi kuganirizwa, ese amafaranga muri kunyemerera azaboneka?" Undi aramubwira ati: "Nubwo atari twe tuyobora, ariko nta kibazo, twese turi hafi ya Rayon Sport, ngwino ukorane n'ubuyobozi bwiza bwa Wayezu Jean Fidel." Urumva kuganira na Muvunyi rero bafite ukuntu bakominikanaga, byanatumye Robertinho yemera kuza mu buryo bwihuse. Niyo mpamvu icyo kibazo rero mu kuganirwa cyagezwa no kuri Paul Muvunyi. Yego, utundi tuntu dusoza ubwo, kuri iki cya Jaro byo rwose, Muvunyi ngo yabishyizeho akadomo, aravuga ati: "Nk'umuntu nanjye wabigizemo uruhare." Murabizi ko Jaro yari yaje azanywe na Wakara Karenzi akaza muri ekipe. Muvunyi yavuze ko iki ngiki cye rwose agiye kukirangiza, amafaranga Jaro akayishyura. Urumva hanyuma bemeranyije ko hategurwa n'igikorwa cya fundraising cyo gukusanya amafaranga kugira ngo barebe uburyo bakwishyura aba bagabo bose, bino bintu bive mu nzira. Hanyuma ikirarane cy'ukwezi kwa 10 batarahembwa abakozi ba Rayon Sport, abakinnyi n'abandi ba staff, Perezida Tadeyo yavuze yuko muri iki cyumweru nacyo kirangira bahembwe, kubera ko ubundi mperuka, ubundi nyuma ya derby ku wa mbere, murabizi derby yabaye iri muri weekend, byari kuwa gatandatu, byari byavuzwe yuko abakinnyi bashobora guhembwa mbere ya derby kuwa gatanu, barabyimura. Abayobozi barabwira bati: "Tuzabahemba ku wa mbere." Derby yarayirangiye, barabyimura. Ubu rero Tadeyo yabwiye Muvunyi yuko rwose muri iki cyumweru bagiye gukora ibishoboka byose kugira ngo ibi birarane bivemo, Rayon Sport izajya gukina match ya AS Kigali nta kirarane babereyemo abakinnyi. Oya, kuri iki kintu ngo na Muvunyi yakishimiye cyane. Cyane. Yanashimiye Tadeo, aramubwira ati: "Hejuru y'ibyo byose hari match Rayon Sport yagiye itsinda, murabyibuka eshatu yikurikiranya mbere yo gutsindwa na APR, mwagerageje kubyitwaramo neza. Kuba ari ikirane cy'ukwezi kwa 10 konyine abakinnyi baberewemo, nako kwahita kwishyurwa nk'uko Axel yabivuze, bateganya ko guhera ejo rwose byahita bikorwaho ku buryo abakinnyi bishyurwa." Ati: "Uburyo ekipe mwagiye mugerageza kurwana intambara," ati, "ni ikintu cyiza cyane." Kuri iki kintu wenda ikintu navugaho kuri ibi Axel avuze no ku cya Dorayi, nanakunze yuko Muvunyi yemeye ko ku wa kane rwose igihe hari amafaranga atangira gutangwa. Kuri uyu wa kane amafaranga aratangira gutangwa ku buryo Rayon Sport, nk'uko Axel abivuze, mu kwa mbere batagongwa n'ibi bibazo, bakaba bakongeramo Kuko barashaka kongeramo abakinnyi. Barabizi ko hari Barashaka abakinnyi umukinnyi babura. kuri gatatu. Barashaka umukinnyi kuri 6, hari kwifuzwa umukinnyi wo kuri 2. Urumva hari imyanya Natwe tureba Rayon y'ingenzi. turabibona. Nawe ureba ikipe ukabona ko hari imyanya Rayon Sport ikeneye kongeramo imbaraga, ikeneye gusimbuza ikazana abandi bakinnyi bakomeye. Yeah. Yes. Kimwe mu byatumye mu byaganiriwe rero n'izindi wenda raporo, twihuta cyane, abantu babonye gusubikwa kw'inama y'inteko rusange. rusange. Abantu bati bigenze bite? Ariko nacyo biri mu bintu byari buganirweho, kuko murabyibuka ko fanbase ikora ya nama igasaba Paul Muvunyi, perezida wa board, ko yatumiza inama y'inteko rusange. Hari kimwe mu byarebwagaho cyane na fanbase, aravuga ati amategeko ya Rayon Sport ntayo, Rayon Sport isa nkaho itagendera ku mategeko afatika. Murabyibuka ibyagiye bikorwa hano, twabigarutseho, na Rigani yagiye abigarukaho, by'amategeko, ibyagiye bitekerezwa ariko ntibyashyirwa mu bikorwa. Baravuga bati rero iyi nama y'inteko rusange igiye kongera kuba iriga kuki? Kuko aya mategeko twifuzaga azaba yakozwe, akagenzurwa, akaza mu nteko rusange yemezwa, ntarategurwa. Iyi nama y'inteko rusange yo yabigamije iki? Urumva icyo kintu cyari cyabayeho. Ariko nanone sibye kuvugurura amategeko, biri mu bintu byatumye na fanbase yifuza ko ya nteko rusange yari yasabwe itanaba, kuko ibyari byasabwe ko bikorwa mbere y'inteko rusange bitari byakozwe, wo kuvugurura amategeko yatuma noneho ibintu bishyirwa mu murongo, kwa kugongana kw'inzego, yaba board ndetse na ekipe ya Rayon Sport, byashyirwaho akadomo, babona ntibyigeze bikorwa. Murabyibuka ko kimwe mu byifuzwaga ko amategeko ashyirwa ahagaragara akanonosorwa, byari buzazemo na cya kintu cyo kuzuza inzego. Bakavuga bati inzego ebyiri, yaba board ndetse na association, biveho, hayobora urwego rumwe nk'uko byahozeho ku bwa retired Jean Fidele. Nicyo cyifuzwaga na fanbase. Rero ko amategeko ataravugururwa, n'ubundi batari buze ngo bahite bashyiraho urwego rumwe rugomba kuyobora Rayon Sport, bakabona ibyo bintu ntibiri ku murongo. Ariko hari ikindi kintu gikomeye cyatumye inama ku munsi w'ejo iba. Buriya murabizi ko Paul Isubikwa Muvunyi nako yeje iba yabaye ejo no ku Paul cyumweru. Rega nabaye iminsi 2, yabaye ku cyumweru ndetse igaruka ku wa mbere, yayikoze iminsi 2. Y'abayobozi bombi. Ya Paul Muvunyi ndetse na Tade na Bakamayiresi. Murabizi ko buriya Muvunyi yari buzegure muri iyi nteko rusange, ko Muvunyi yakoze left kuri ya groupe ya board.